mbere ibihe bikimeze neza ubu nta nzira ari kubiriho. Uwimana Eugene ni umuhinzi wo mu kagari ka Kamutwa umurenge wa Kacyiru kandi ubuhinzi nibwo bumutunze. Ubu ngira ngo maze imyaka igera muri 3 nta kazi kandi ngira ntuguhinga. Uyu agaragaza ko imihindagurikire y'ikirere yatumye kuri ubu hari amafunguro abanyarwanda bakundaga atagipfa kuboneka. Mbere ibihe bikimeze neza ubu nta nzira ari kubiriho. Abantu bari kuba bahaze rwose kuko babaga barya umushogoro. Buriya abanyarwanda mbere umushogoro n'imboga zikomeye babaga bari kurya, ariko ubu noneho bawukura he? Ahubwo banza basigaye banawugura kandi mbere ntiwagurwaga. Ubwo urumva ko ibihe byagiye bihinduka cyane. Uwimana Eugene kimwe n'abandi bahinzi bagenzi be bavuga ko nta gikozwe ngo leta iherekeza abahinzi muri iki gihe cy'imihindagurikire y'ikirere. Hari benshi bashobora kureka ubuhinzi bitewe n'igihombo bari guhura nacyo giturutse ku igabanuka ry'imvura. Iyo ubonye uhomba n'ubundi uravuga utereka n'ubundi nose ko ndivu kuvunika simbashe no kwihaza mu byo kurya, simbashe kuba nasagurira isoko, utereka mbyihorere. Rusange leta icyo yakora nko kwiteganya igihe rihari yagikomeza nyine igashyiraho iteganyagihe, kandi ikindi nkaho bishoboka igashyiraho bya bidamu by'amazi, ugasanga noneho umuhinzi kuko umuhinzi ntabwo yabyishoboza. Urabona nk'ubu imvura ishobora kubera ko yatinze kugwa ishobora kugwa ikagwa nabi, ibyo twahinze n'undi bigapfa, ibyahinzwe mbere bigapfa n'ibyahinzwe nyuma bigapfa bitewe n'uko imvura yaguye igihe kitari cyayo. Turahomba cyane uko imvura ishobora kubura utaba ufite iyo mashini, kubera ko imashini ihenda, kuvomerera imipira yayo nayo irahenda, ugasanga cyagiye wa muhinzi iyo gahunda atayigeraho. Ariko bibaye byiza bakagombye amakoperative, noneho leta ikagira inkunga itera amakoperative bakabagurira imashini mu gihe cy'izuba, ko iyo myaka yo mu Rwanda igihe cyose uhinze ufite amazi nta gitumuteza. Isesengura ryakozwe ku ngaruka z'imihindagurikire y'ikirere igaragaza ko imvura igwa mu Rwanda yagabanutseho iminsi iri hagati ya 35 na 45. Ni ikibazo guverinoma y'u Rwanda igaragaza ko gihangayikishije kandi ko nta gikozwe ngo abaturage bashyire imbaraga mu kubungabunga ibidukikije, ikibazo cyarushaho gukomera. Dr Mujawamariya Jeanne d'Arc, Minisitiri w'Ibidukikije, aganira n'itangazamakuru rya leta. Ntabwo tukivuga ngo dufite ibihe 4 by'umwaka, kubera yuko ugira gutya nko mu gihe umuhindo wagombye kuba urimbanyije ukabona ubushyuhe. Ngira ngo murabibona tumaze iminsi mu bushyuhe, imvura igira gutya igakuba ntigwe. Ibyo byose ni ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe. Ubwo rero buri muntu wese mu bimureba agomba gukora uko ashoboye kose, akabungabunga ibidukikije, atera amashyamba, agafata amazi y'imvura ava ku bisenge byacu, tugashyira imiringoti mu mirima yacu kugira ngo ubutaka budakomeza kugenda. U Rwanda rubarwa mu bihugu bifite ubudahangarwa buke ku ngaruka ziterwa n'imihindagurikire y'ikirere, ariko guverinoma igaragaza ko ishyize imbaraga nyinshi mu guhangana n'izi ngaruka. Kuri ubu u Rwanda rwamaze kuba kimwe mu bihugu bifite imashini kabuhariwe mu gupima imihindagurikire y'ikirere, ndetse rukaba n'igihugu gifite ikigo cyabugenewe mu gucunga ubuziranenge bw'umwuka. Daniel Hakizimana, Flash TV.